baragusuzuguye, baraguseka, wumva ko utazigera ugera kure. Uyu munsi ndakubwira ikintu kimwe, ntibazi icyo Imana iguteguriye. Hari igihe ubuzima bugushyira hasi, ukareba hirya no hino ukabona ntawe ugufasha, inzozi zawe zigasa n'izapfuye, ndetse ukibaza uti Mana uracanyibuka koko? Ariko uyu munsi Imana iravuga iti muri Yesaya 50:7, kuko Umwami Imana izantabara, nicyo gituma ntamwara, nicyo gitumye nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare, kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni. Haleluya! Iri sezerano si irya kera gusa, ni ijambo Imana ishaka kukubwira uyu munsi. Niba abantu barakubwiye ko udashoboye, Imana irakubwira iti ndagushoboza. Niba barakubwiye ko uzananirwa, Imana irakubwira iti nzagutabara. Niba bakubwiye ko ubuzima bwawe bwarangiye, Imana iravuga ati mfite umugambi mwiza kuri wowe. Haleluya! Wowe ntureke amagambo y'abantu arusha imbaraga